bazaducamba cyane tidufite kubireka ntiyagire umuntu n'umusubira guhagarara habe nubwo buri pasteur turakurira wisanga ahantu kakota muhagarara mbabazi hagarara nawe ibi bintu babikoreshejwe n'umwuka none iyo tubikora mu rusengero gutya muzamubona biri mu mwuka Bibiri zivuga ngo mwiha agaciro nk'abakozi hari ibintu sigaye mbona umuntu akigira ukuntu mu rusengero ukatesha umurimo w'Imana agaciro ukuri ntabwo muzajya mu ijuru mwigera mutyo Sema hararu warangije itonde muze itonde warangije gahoro gatoya icara hari itonde gatoya wicara hari tugiye gusoma ijambo ry'Imana Let's read the word of God. tugiye gusoma ijambo ry'Imana hano Let's read the word of God. Wotekereza gute kubona umuntu w'umusore ahindukirana umusaza mwikarisa ngitonde muze itonde abayumbe bashira umupira hasi bubaha aba pasteur icara nimba yanze icara akoresheje autorité yo gucara ariko uramusaza niwe wa mbere kwisima narishimye nashimishijwe n'ura musaza gusa amubwira ngo icara hariya nicyo cyonyine cyaneje ntiyagire umuntu n'umusubira guhagarara habe nubwo buri pasteur turakurira wisanga ahantu aba pasteur muri kunumva mwongere mwambara icubahiro c'Imana amen bambare confidence autorité mucahe mukubite muhane niko bibiri ivuga igisimba cyateye ibibazo bamwe bati ni kibi abandi bati ni ciza cyateye induru nje mbone no kumbuga reka mvugire ijambo ku bantu va bose kugikunda no kutagikunda nivyo nshaka kuvuga igisimba munumve neza uko mbyumva sigi Kristo igisimba sikinyamwuka abantu bakorana n'Imana n'abanyabwenge timukatesha umurimo w'Imana agaciro